Ariko bi nkaho ni umugabo koko ako nawe gerageza yakurenze nk'uko muri fashe uteka n'umugore atariyo nuya ukunda ujye none nta kibazo nyine ariko kukurura ibiryo byanjye kubirebamo icyo wabihashye kandi ibyo ni ibyo umugore wawe akuziza ariko njyewe uranyoberaza umusore ibyo ni ibyo umugore wawe akuzizaga. Umugore wanjye se uri ko ntaye agatabwa muri yombi akakwite ngo nguriye imbwa ugasanga umuhondo agura imbwa. Noneho ngiye uba ndi imbwa. Nibuka igihe tukiri abasore igihe twari tukiri abasore rero mbere y'uko ushyiramo ubunyobwa ntabwo wayigira. Ewana twizere ko kabisa muri kubireba niki niki ibyo guteka ibyo gikomeye hariya gushira. Kandi turagiye. Ubukungu bw'abuyobozi bunyerezaga umutungo wa leta. Ubu se mureba bya muzana n'aha bitanu aho ngaho murashobora kunkora iki? Bitanu ngo wenda bashobora abinjiza wenda mu bantu bafite gusa mwabibona. Bitanu si wari muratubere wenda muyanaga ari ukurya. Turira mu baturage reka. Rero kurya ruswa oya. Sibyo kumerutse kumva ngo imusororo ngo haramarimbi ngo hari ituro ngo babuze imirambo wasanga ari mwebwe. Hagarika usubaza uritonda weho ngiyo. Uritonda. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia. Tunabona nawe nje nuko wagira akanyirukana. Fasha muntu gurucucu. Aha. Umuntu oya azanye amafaranga. Azanye amafaranga oya izi nizo zose ni izacu. Ubu kuryambaye ubaye. N'umuyobozi. Magana 2 sigara kamari. Bagize se? 200 nacu gakimara. Biye bake. Kumashamo ndi bazi. Kuko rero bidafasha. Ukabonye. I'm very happy bihemu wagahwera wera we. Very happy bihemu wera wera we. I'm very happy wera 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 we. Jesus! Jesus. Rero ntabwo nkubwiye. Rose nari iwawe. Ayi ndagiye. Kandi iyo narose ndi kubona aribyo narose mwahaye we mwarahabwe. Narose ibishemo ndi mazi. Nuko biteze mbikiye kubimenye. Abitubahiro mana iyo narose nari kwa bi. Narose nora ura miliyoni. Ye? Narose nari kwa bihemu. Ese turamugiye kuyuzuza. Kwa bitasa nk'umutuku se? Akasha. Mugore ni nk'umutuku. Ariko ibyana byo mu mujyi byayiherezemwa ubu kuntu bisamwa. Narose nari kwa bihemu. Ari ndagire. Nari intogi wowe zirimo n'ubunyobwa n'ikirungo cy'umutuku. Wandi kubona ryo ndi kubona ari ibyo. Wowe iki? Hamwe n'umuhungu wawe sha. Ingomani iri kubiki byakora ibiho bye batabibakira mu sari. Aho kubyumva wowe so ukubikora mwinyi. Shyiramo utundi mwana. Ingoma iri ku biti bya kure aho byaba bibakira mu nsi ariko. Nawe uko ubyumva wowe, si wowe ukoza mu mwana. Shyiramo uducyumbi. Murayujuje mwa. Nezo. Oh, ihoho. Ukurikiye tebura. Yo. Great. Ha. Reka umusosi. Oh, ihoho. Ukurikiye tebura. Yo. Great. Reka umusosi.